Ni inkuru yababaje abantu benshi kuko uyu musore ndetse n'uyu mukobwa biteguraga gushinga urugo. Uyu mukobwa ari mu kigero cy'imyaka 25, umusore ari mu kigero cy'imyaka 35. Bombi bapfuye bazize impanuka kandi biteguraga kurushinga. Mu by'ukuri ikintu kibabaje uburyo bapfuyemo, umusore yarari mu modoka ye n'umukobwa ari mu modoka ye, ariko umukobwa yapfuye azize impanuka. Haciyemo amasaha 2 umusore nawe apfa azize impanuka. Muti byagenze gute? Uyu mukobwa yarari kuva ku kazi mu masaha ya saa 8, hanyuma imodoka ye iza gukora impanuka iriyubika, birangira umukobwa kubisa agatuza kuri vola ahita ashiramo umwuka. Hanyuma ababashije gutabara bahageze mbere bafata telefone, bagira amahirwe bahita bagwa ku izina rya sheri we, bahita bamuhamagara bati rwose sheri wawe akoze impanuka. Umusore rero niko gufata imodoka nawe aza yihuta kubera igihunga n'ubwoba n'agahinda n'umubabaro, nawe atakaza concentration, birangira agonze igiti mu nzira ari kugenda kureba aho sheri wakoreye impanuka. Biza kurangira nawe ako kanya ahise ashiramo umwuka. Hadaciyemo amasaha 2 yonyine nibwo umusore nawe yakoze impanuka ahita apfa. Mu by'ukuri ni ibintu bibabaje cyane. Bari bafitanye umwana w'imyaka 4, biteguraga gukora ubukwe, imiryango barayimenyesheje, inshuti n'abavandimwe babizi ko bagiye gushyingira abana babo. Ariko nguko uko urupfu rw'aba bombi rwagenze, n'urupfu rwababaje abantu benshi cyane. Gukora impanuka bombi bakazira impanuka y'imodoka, batari nibura mu modoka imwe ngo tuvuge ngo wenda ni impanuka yabaye bari mu modoka imwe, ahubwo buri wese atwaye imodoka ye bikarangira bapfuye. Mu by'ukuri n'urupfu rwababaje abantu benshi. Bene data, impamvu tubagezaho izi nkuru tuba tugira ngo muhore mwiteguye kuko tutazi umunsi n'igihe Yesu nubwo yatinda nk'uko bamwe babitekereza, ariko urupfu rwo turagendana mw'abantu. Uba uri mu modoka cyangwa se uryamye, umuntu akaba yatungurwa. Urupfu rero ntabwo rwo ruteguza. Urupfu ntabwo umuntu aruhereza ikiguzi ngo aruhe amafaranga ngo nyaboneka twara business yanjye ariko ndeke, nyaboneka buretse ndacyafite ubukwe, buretse gatoya mbanze nirerera abana. Hoya, urupfu ntabwo ibyo ngibyo ubirubwira, ahubwo iyo ruje nyine rurakujyana iyo hatabayeho Imana ngo ikongerere iminsi. Niyo mpamvu dukwiriye guhora twiteguye. Humura witinya, n'ahatari inzira ni mu kwayo. Evangeliste Daniel TV 7. Reka mbashimire kandi mbifuriza ibihe byiza mwese aho muherereye hirya no hino hagiye hatandukanye. Amahoro y'Imana bane namwe kandi mukomeze mugubwe neza. Ikiganza cy'Imana n'ukuboko kwiza kw'Imana gukomeze kube kuri mwebwe. Hanyuma Imana ikomeze bateze intambwe mu byo mukora byose. Imana ibarinde umubi, ibarinde satani, ibarinde ikibi cyose cyatuma ubuzima bwanyu butagenda neza. Ndashimira buri muntu wese udukurikirana akaba yaramaze gukora subscribe kugira ngo tujye dukomeza tubane mu biganiro bya buri munsi. Imana imuhe umugisha. Ariko nsabe n'utarakora subscribe kugira ngo ayikore, kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza cyane. Hanyuma ndasuhuza abari mu ntara zitandukanye z'igihugu cyacu, Iburasirazuba n'Iburengerazuba, abari mu majyepfo, abari mu majyaruguru, abari mu mujyi wa Kigali, ndetse n'abadukurikira bari hakurya y'imbibi z'u Rwanda. Amahoro y'Imana nabane namwe mwese. Hanyuma rero ndihanganisha abatameze neza, abagize ibyago, ababuze inshuti, ababuze abavandimwe, bagire gukomera ndetse bagire kwihangana. Mu isi turimo niko bimeze, duhura n'ibibazo bigiye bitandukanye, tugahura n'intambara mu buryo butari bumwe. Birashoboka ko urwaye cyangwa ukaba urwaje, birashoboka ko ufite ikibazo cy'ubukene, ubushomeri, inzara ndetse no kubura aho kuba. Ni ibintu byinshi bigenda bitubabaza mu buzima bwa buri munsi, ariko kandi Imana niyo mugenga wa byose, kandi Imana ibasha kunyuranya ibihe. Nubwo uyu munsi waba uri kurira, ariko birashoboka ko ejo waba uri kuririmba. Nuko rero gira kwihangana, Imana niyo mugenga wa byose kandi izakugarukaho ibintu byose bigende neza cyane. Hanyuma rero inkuru nje kubagezaho muri uyu mwanya ni inkuru mu by'ukuri ibabaje ndetse yababaje abantu benshi. Urupfu rw'abantu 2, umusore ndetse n'umukobwa biteguraga gushinga urugo rwabo.
bari bafitanye umwana umwe uri mu kigero cy'imyaka igera kuri 4 bari barabyaranye, ariko baza kuvuga bati reka tugere igihe cyo gutegura ubukwe, tuzakora ubukwe kandi rwose tuduheshe ishema ababyeyi, tubambike ikamba, tuvuge ko mu by'ukuri bakoze neza kuturera. Aba rero bombi harimo umukobwa aza kubwira umusore nawe abwira umukobwa ati rwose ibyo uvuze nibyo, ni byiza ko twategura ubukwe tukabana kandi ibintu bikagenda neza cyane, tugatumira imiryango, tugatumira inshuti, tugatumira abavandimwe, tugakora ubukwe. Ariko namarira uyu munsi niyo ari kurangwa mu maso y'abantu benshi cyane babashije kumva iyi nkuru, nyuma yaho aba bombi ari umusore n'umukobwa bakoreye impanuka bagapfira umunsi umwe. Hanyuma ni ukuri byagenze nabi cyane, kuko uburyo bapfuyemo ntago baguye mu mpanuka imwe, ntago bari mu modoka imwe, ariko ndaje mbavire imuzi n'umuzingo y'uburyo ki iyi mpanuka yabaye. Bagapfira umunsi umwe kandi batari mu modoka imwe, ariko bombi bagapfa bazize impanuka. Uyu musore rero ndetse n'uyu mukobwa babaga muri Amerika bombi, ariko bari Abanyafurika. Mu by'ukuri rero birumvikana ko bari abadiaspora bibera aho ngaho muri Amerika. Mu gihe rero bari barimo bategura ubukwe nibwo baje guhura n'impanuka, bombi barapfa. Mu by'ukuri ni inkuru yababaje abantu benshi cyane. Uyu mukobwa yitwaga Lexus ndetse umusore nawe akitwa Collins, bose rero bapfuye bazize impanuka. Iyi ni impanuka yabaye ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatanu 2025. Uyu mukobwa rero witwa Lexus yafashe imodoka ahagana mu masaa 8, afata imodoka arimo atahavuye ku kazi nk'uko bisanzwe nyine, kuko yari asanzwe yitwara mu modoka ye avuye ku kazi. Aravuga ati ubwo ngize amahirwe nkaba nashya hakiri kare, reka mfate imodoka yanjye njye mu rugo, hanyuma ibintu bigende neza, mfate n'umwanya wo kuba naruhuka. Uyu mukobwa rero Lexus yagize gutya koko afata imodoka, mu gihe ari mu nzira ari gutaha asa nkaho atakaje controle, imodoka irangije iramufata iribirindura. Byaje kurangira bigenze gute rero? Mu kwibirindura kw'iyi modoka uyu mukobwa yari atwaye, byarangiye uyu mukobwa akubisa agatuza kuri vola, ahita ko ashiramo umwuka. Uwo mwanya ngira ngo nta mwanya waciyemo rwose, urumva ashobora kuba na sentire atari yibutse kuyambara. Byaje kurangira rero akubisa agatuza kuri vola, ahita ko ashiramo umwuka. Uwo mwanya nguko uko urupfu rw'uyu mukobwa rwaje kugenda rubabaza abantu benshi cyane, ababashije kubimenya muri ako kanya ndetse n'ababimenye nyuma yaho bose baguye mu kantu, cyane ko abari bazi ko bafite ubukwe byarabababaje ku rwego rukomeye. Batangira kuvuga bati se ubu ngubu umusore Collins asigaye hehe, agahinda ni kose, amarira ni yose. Hanyuma rero ahantu iyo mpanuka yabereye, uyu mukobwa yari atwaye iyo modoka, abantu nyine bahise baza gutabara kugira ngo barebe ko babasha kumukuramo akiri muzima, ariko baje gusanga uyu mukobwa yamaze gushiramo umwuka. Uti byagenze gute rero? Bahise bafata telefone kugira ngo barebe ko babonamo umuntu baba bazi, kugira ngo cyangwa se barebe umuntu bahamagara uwo mu muryango w'uyu mukobwa. Baza kugwa ku izina babona ko ari irya sheri we, uyu musore nyine bendaga kubana. Birangira bahamagaye uyu musore ari we sheri w'uyu mukobwa witwa Collins. Baramuhamagaye rero umusore, bamubwira ko umukobwa wari inshuti ye akoze impanuka, kandi mu by'ukuri bishoboka ko ahise ashiramo umwuka. Birumvikana inkuru umusore ntabwo yayakiriye neza, nawe wabyumva. Kumva ngo inshuti yawe ikoze impanuka ni ibintu bibabaza ku rwego rukomeye cyane. Umusore rero yahise avuga ati reka nanjye mfate imodoka nsimbuke njye kureba
sheri wanjye uburyo bigenze. Mu by'ukuri iyi mpanuka umukobwa yarayikoze mu ma saa 8 ari kuva ku kazi, haciyemo amasaha ataragera nko kuri 2, isaha n'iminota hafi 40 gutyo, nibwo n'umusore nawe yahise akora impanuka. Mu masaha 2 yonyine gusa umusore n'umukobwa biteguraga ubukwe bombi bari bamaze gupfa bazize impanuka. Umusore rero yahise afata imodoka, nta no gushaka umuntu ngo amutware. Urumva igihunga, ubwoba, gutakaza concentration, ibitekerezo urumva byahise bijya kure cyane, atangira gutekereza ibintu byinshi, ariko ntiyashaka umuntu ngo amutwaze cyangwa se ngo amutware mu modoka. We ubwe yafashe imodoka yicara kuri vola, aravuga ati reka ngende njye kureba uko bigenze. Niko gufata imodoka rero aragenda. Ageze mu nzira, uyu musore yageze mu nzira nawe kubera ibitekerezo byinshi, arimo aratekereza uburyo yaragiye gukorana ubukwe n'uyu mukobwa. Arimo aratekereza se kuko arapfuye, ese ntarashira mu mwuka. Ibibazo bitangira kumubana byinshi, ukuntu yatumiye abantu, uburyo abantu bazi ko afite ubukwe, wenda se bamaze gutegura, hari aho bamaze gutanga amafaranga y'ibyo bazakoresha mu bukwe n'ibintu byinshi. Nyine birumvikana umusore yahise atangira gutekereza ibintu byinshi bitandukanye, kandi nawe byakubaho, nawe wabitekereza. Mu by'ukuri inkuru nk'iyi ngiyi kuyumva mu matwi yawe irababaza cyane kandi ibiteye agahinda. Umusore rero byaje kurangira nawe ibitekerezo bigiye, asa nkaho yibagiwe ko atwaye imodoka kubera gutekereza cyane ndetse n'agahinda n'umubabaro. Byarangiye agonze igiti. Uyu musore byarangiye nawe agonze igiti. Mu kugonga igiti byarangiye imodoka donc yahise ko ikonjagurika. Birumvikana nawe umva uburyo umuvuduko yari afite n'iki byose, n'ubwoba n'akababaro, agahinda n'iki. Byarangiye rero ya modoka uyu musore yari atwaye nawe agonze igiti kubera gutakaza concentration. Agonze igiti, imodoka ihita ko ikonjagurika. Nawe ubwe urumva ko yahise ahwana n'icyo giti n'imodoka nyine. Kumukuramo basanze nawe yamaze gushira mu mwuka. Ni mu nyumvire yapfuye nawe atageze aho sheri we yakoreye impanuka. Sinzi ibyo bintu Mana Nyagasani we, biteye ubwoba no kubivuga ubwabyo, ni ibintu bibabaje cyane. Sinzi nimba ari ahantu bahurira, sinzi aho uyu muntu amaze gupfa ahita yerekeza uwo mwanya, ariko nimba ko kuba ari aho bahuriye sinzi ko babwiranye, sinzi nimba babasha kuvuga, ntago mbizi. Ariko mu by'ukuri ni agahinda gakomeye, haba ku miryango yabo, haba ku nshuti n'abavandimwe, haba kuri uyu mwana bari bafitanye, bari barabyaranye mu bukobwa bwabo no mu busore bwabo. Umwana bari barabyaranye ufite imyaka 4, asigaranye igikomere gikomeye, asigaranye agahinda. Birumvikana agiye kurererwa mu miryango kwa ba nyirakuru no kwa ba sekuru, cyangwa se no ku bandi bavandimwe gutyo. Uyu mukobwa rero yari ari mu kigero cy'imyaka 25, umusore afite imyaka 35. Urumva ko ari urupfu mu by'ukuri rubabaje cyane. Nguko uko urupfu rw'aba bombi rwagenze mu masaha 2 yonyine gusa, bagapfa bazize impanuka kandi batari mu modoka imwe. Umwe yari atwaye imodoka ye, n'undi atwaye iye. Bombi birangira bakoze impanuka, birangira bose bashizemo umwuka umunsi umwe. Amakuru ahwihwiswa mu bantu ahantu hatandukanye, biravugwa ko hashobora kuba harabayemo amarozi, kuko hari umuntu umwe wagiye ku rukuta rwe rwa Twitter rwo rwabaye X uyu munsi, yandikaho amagambo akomeye agira ati suku nabyifuzaga cyangwa suku nabitekerezaga, sinari nzi ko byagenda gutya. Mu bigaragara ashobora kuba hari icyo yarashatse kuvuga, ariko nyine nta kundi, no kwihangana kw'iyi miryango, nta kundi byagenda. Hanyuma abatabarutse nabo bakaruhukira mu mahoro, nta kundi. Isi iratubabaza, isi dutera ibikomere, iyi si nyine nuko imeze. Ariko kandi iyi si nyine turi abashyitsi, inahasi iwacu tugomba guhora twiteguye, kuko tutazi umunsi n'igihe.
nibyo koko hari abavuga bati twabyirutse cyangwa se twavutse bavuga ngo imperuka ngo izagera, ngo Yesu azaza, ugasanga bari kuvuga bati ariko se uwo Yesu bavuga azaza ryari, igihe tumaze dutegereje ko tutaramubona iyo mperuka izaza. Ibyo rero bigatuma abantu bamwe na bamwe birara bakavuga bati reka twikorere ibyacu, twinezeze, twiryohereze muri iyi si, n'ubundi ibyo by'imperuka bavuga, ibyo byo kuvuga ngo Yesu azaza bavuga nta bihari. Ariko mw'abantu mwe nimureke mbabwire, nibyo koko nk'uko ubitekereza uwo Yesu uvuga ashobora kuba atinze, iyo mperuka uvuga ishobora kuba itinze, ariko se urupfu rwo rwatinda? Iyo wicaye mu kinyabiziga ugenda, mu by'ukuri ntabwo uba uzi ko uri bugaruke amahoro. Iyo uryamye usinziriye uba washyizweyo, ntabwo uba uzi ahantu uri. Nyamara dukwiye guhora twiteguye. Yesu nubwo yatinda nk'uko bamwe babitekereza, ariko urupfu rwo ntabwo rutinda. Urupfu rwo ntabwo ruteguza. Urupfu ntabwo ruteguza, urupfu ntabwo waruha ikiguzi. Urupfu ntiwaruha amafaranga ngo nyaboneka ngo genda uzagaruke ejo, oya. Urupfu ntabwo muganira ngo ndaguha ngo business ngo tunari mfite ngo twari imwe nsigarana imwe, oya. Urupfu ntabwo urubwira utugambo turyoshye. Urupfu ntabwo urubwira ngo buretse ndacyafite ubukwe, buretse mbanze nirerera abana, buretse sindakura, buretse bigende gutya na gutya. Urupfu ntabwo mugira imishyikirano narwo, oya. Urupfu iyo ruje uko byagenda kose, hatabaye Imana ngo ikongera iminsi yo kubaho, urupfu ruragutwara. Niyo mpamvu rero umuntu wese adakwiriye kwirara. Niyo mpamvu tuba tubagezaho inkuru nk'izi. Ntabwo ugomba kwirara kuko tutazi umunsi n'igihe. Urupfu ruratungurana, kandi urupfu ntiruhabwa amafaranga ngo rusubireyo, urupfu ntiruhabwa ikiguzi ngo rusubireyo. Urupfu nyine ni urupfu, ariko kandi nanone ntidukwiriye gutinya urupfu. Yesu yarugize irembo riduhuza n'Imana, kandi koko niko biri. Urupfu ntirukwiriye kudutera ubwoba, ahubwo se igikwiriye kugutera ubwoba ni ukumenya ngo nimba mpfuye ndarimbutse, cyangwa se nzabona ubugingo buhoraho, nzazukira kubona ubugingo buhoraho, cyangwa se nzazukira kujya mu muriro w'iteka, umuriro utazima. Nuko ibintu biba bimeze. Reka rero tuvuge ngo bagize ibyago bose bakomere, ariko bijye bidusigira isomo. Twebwe dusigaye turi bazima, umukoro ubusigaye ari uwacu, kuko abagiye bo nta migambi, nta bitekerezo, nta gukosora ibyo bishe. Ariko njye nawe turacyariho, turacyahumeka, turacyari bazima, turacyafite umukoro ukomeye wo gukosora ndetse no gutunganya ibyo tutatunganyije ahashize, kuko tugifite ubwo buryo, tugifite uwo mwanya wo gukora neza ibyo twishe, tukabikosora ndetse tukarushaho no kwiyeza no kwitunganya, kugira ngo ubwo urupfu ruzaza cyangwa se Yesu yaza azasange twari twiteguye. Imana nibaho umugisha. Ndabashimiye cyane kandi ndabifuriza kugubwa neza. Mugira amahoro y'Imana. Wowe udukurikirana utarakora subscribe yikore, kugira ngo dukomeze tubane, muduhe comment, ukande like ndetse ukore na share, kugira ngo turushaho gukomeza kubana umunsi ku munsi. Mwari kumwe na Dani, ndabakunda cyane kandi mbifuriza amahoro. Mwari kumwe na Dani, ndabakunda cyane kandi mbifuriza amahoro y'Imana uko bukeye n'uko bwije. Imana nibarinde umubi, nibarinde Satani, ibateze intambwe mu byo mukora byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Humura witinya, n'ahatari inzira ni mu kwayo. Evangeliste Daniel TV 7.